muraho neza bahaye ikaze muri video zanje. Nitwa Mukase Immaculée, ndi nzobere muri ibintu bya hospitality management, hospitality industry. Nabikoze igihe kinini, ariko naranabyize, mfite bachelor's degree in hotel and restaurant management. Ndi no ku masters muri hotel and restaurant also muri management. Ikindi ndi n'umwarimu kuri kaminuza, nigisha hospitality as well. Rero kubera igihe kinini cyane mbimazemo, byanteye ishyaka n'ishema no kubikunda, bituma numva nshobora kubisharinga n'abandi bantu benshi cyane kugira ngo tugere kuri byinshi. Kuko nasanze hospitality ari ubuzima bwa buri munsi abantu baba barimo, yaba ari mu rugo, yaba cyagihe watekereje enjoyment, igihe watekereje party, igihe watekereje kumererwa neza mu rugo, ntago ushobora kubigeraho udafite hospitality nzima. Yaba ari mu rugo wawe, yaba ari muri hoteli, yaba ari ahantu hariho hose, hospitality ni ubuzima bwa buri munsi bwa buri munsi. Niyo mpamvu nahisemo kugira ngo tujye dusharinga, tubivugane, tubiganireho, dusharingane ideas kugira ngo tugire ikintu dukora, yaba ari muri society nyarwanda nangwa se n'ahandi hose. Mu by'ukuri hospitality industry harimo ibintu byinshi, habamo gutegura ameza, habamo gutegura amafunguro atandukanye, habamo indyo yuzuye, habamo ibintu byinshi cyane. Ariko muri video ya mbere nari nabashije gutangirana na ibyitwa setups, ntangirana kuri a la carte setup. Uno munsi turaza kubona iyitwa table setup. Nabwo yuko a la carte setup, nko abatarakurikiranye video ya mbere, yuko a la carte setup ari simple setup ishobora gutegura muri restaurant. Cyagihe umukiriya ari bukomande kuri menu, agakomanda yenda hari akantu kamwe nangwa se tubiri nangwa se kamwe gusa nangwa se akaza. Donc restaurant ikabura iteguye, umuntu umukiriya yaba yinjiye ntuze ujye gushakisha amafurusheti hirya no hino, kandi wenda ari bufate nka fish example on the menu nangwa se beef stew gusa, kuwiruka nkugire bituma restaurant ibisa neza kandi bikorohera n'umukiriya agahita abona ibyo akoresha ako kanya, nawe utegura bugahita bikorohera guhita umukiriya service mugeraho mu buryo bwihuse. Ubwo rero ngira nkuko mumenyereye rwose nta kibazo, amazina ni ayandi, address ni zazindi. Ni ushatse kugira comments uvugaho, ushaka kugira igitekerezo ubwira, ushaka kugira ikindi kintu cyose ushobora gucontributinga kuri video yanjye, ni 0788 53 48 52. Kandi ukibuka no gukora subscribe kugira ngo n'iyindi next video nayo ntizagucika, kugira ngo zikurikirane. Hano umuntu ariga rwose kandi ukiga ibintu byinshi utiriwe ukora na tendency muri class. Nukuri ndabinginze dukomeze tubane mu bintu byose kandi muzunguka ibintu byinshi muri ibi bintu. Murakoze cyane. Ubu tugiye kureba iyo nababwiye table setup. Tugiye kuyitangirana mukurikirane ntagire kigucika. Murakoze cyane. Nkuko nababwiye uno munsi ho kuri table ho ibintu biba byuzuye. Umuntu ahera ku bintu, ku kintu umuntu afata bwa mbere, gitegura igifu, kongera ugakurikizaho ibiryo bikomeye birimo inyama na accompaniments, imiceri, ibiki byose, ukaza kurangizanya n'amadesert. Ubwo rero iyo dutegura muri restaurant tuzi yuko abakiriya bari gufata ibyo bintu byose kose zizuzuye zingana nk'uko nguko, dutegura tugendeye kuri menu iri bukorwe. Niyo mpamvu rero mfite ibyuma bibiri hano, kimwe ni cya main course, ikindi ni cya starter. Ndaza gufata n'amafurusheti abiri, imwe ni ya main course, iyindi ni ya starter. Ubu ngubu muri starters turaza gushiramo n'ikiyiko, buryo uwo mukiriya ashobora kurya either soup nangwa se akarya salad as a starter. Niyo mpamvu ngiye ku-includingamo n'ikiyiko nacyo cya starter.
twavuze ko uyu mukiriya yari supu, yari salade, yari main course, noneho araza no kurya dessert. Automatically iyo ubonye izi covers ziri hejuru uhita umenya yuko ari za dessert, ntago ari za main course. They have to be like this. Tizera ko turimo dukurikirana. You ushyiraho is covers on the table, there are some consideration which you have to consider. Hari consideringa, first of all, twarebye imeza yacu kida shaking. Tumaze gura ko imeza yacu da shaking, tureba n'ibitambaro the table cloth. Ko nabyo bisa neza nacyo tukabishizeho birasa neza. And then after the placement of the covers on the table, we're checking some inches here. According to this finger of yours, ugacheckinga yuko bita manutse kugira ngo hafi umukiriya niyicara bihite byibenura hasi cyangwa se biri kure cyane. Hari some inches here. The inches you check, making sure yuko byibuze. Iyo umaze kubimenya ntago wiri gupima urabireba ugahita ubimenya. The next you have to do now, tugiye gushyiraho napkin. For today, we'll fold the pyramid style. Gufoldinga napkin nangwa se napkin ni ikintu kiza cyane. Ugomba kumenya ubwoko bwa napkin butandukanye kugira ngo ujye uhindura. Akurikiraho no gutekereza yuko uyu mukiriya araza kunywa aya makosezi n'ibyo kunywa byose biba bikenewe. Now dufite ibirahure, baza kubanza gushyiraho ikirahure cya white wine, and then dushyiraho icya red wine, and then dushyiraho icya mazi. Bigenda bisumbana gutya bikurikiranye gutya biteguye ku meza. No kuvuga ngo umukiriya ashobora yahisemo white wine, ikirahure cya red wine ugikuraho. Yahitamo red wine, icya white wine ukagikuraho. Amazi yo ni ngombwa, agomba kuyanywa rwose, urayamusukira amazi. Agomba kuyanywa. So after this, umunyu, pepper and flowering vase. Table, it has to have a flowering vase. Indabyo, maloza, n'ubuzima. When the flower is on the table, there is life. So ibintu rero nabyo ni ingenzi. Hari blade yo gukoresha for starter yo yisupu. A blade, ushiraho blade hano, and then this is it's a butter knife. Iyi ngiyi ni butter knife igufasha gukata wa mugati ugasigaho bell nangwa butter, and then wamara gusiga ukawurya umugati usize ari mwiza. So it's a butter knife, and this is a side plate. Indi umumaro w'aka gasahani wa side plate gafasha cya gihe umuntu nanone arimo kurya, maybe is eating chicken with bones, is having fish with bones. So biraza kumufasha kugira ngo ashireho amagufa hano instead of mixing that bones into the food. So akagasahani nako na gasahani kafite umumaro cyane ukomeye. It is a side plate. And then now ubu ngiye kaba complete setup of a table dot setup for today. Ntibagirwe gukora subscribe. Ntago ari muri hoteli gusa no mu rugo iwacu tugomba kubikora. Murakoze cyane.